Resmerly the Knowledge Jungle. The Nostradamus prophecies, with all their doom and gloom and fear for the future, take advantage of this very human process. To decode the identities of Nostradamus' three antichrists, we must look at how Nostradamus used the past to find the future. Le mythe et mystère. Mythe et mystère. Antikristo, ijambo riteye ubwoba ndetse no kuryumva umuntu wese uryumvishe ahita ahinda umushyitsi. Mu by'ukuri izina ryo ubwaryo riteye ubwoba, gusa ariko nanone ibyo rikora byo biteye ubwoba kurushaho. Gusa nubwo bimeze gutya, ubu Antikristo iri kugenda yigarurira isi ndetse ahantu hose wajya wayihasanga. Biteye ubwoba cyane. Imiryango myinshi ikorera Antikristo hano ku isi imaze gukwirakwira henshi, ndetse aho wajya hafi ya hose wayihasanga. Mu by'ukuri ni myinshi cyane. Gusa hagati aho nubwo imiryango ikorera Sekibi ubu ngubu imaze kuba myinshi, reka tuvuge ku muryango witwa Illuminati, umuryango uri guca ibintu uyu munsi ndetse kuva na kera. Akaba ari umuryango washinzwe kugira ngo uyobye abantu, mbese kugira ngo nyine abantu bayoboke Sekibi. Byinshi kuri uyu muryango, amabanga yawo akomeye ndetse n'ibindi bintu byinshi wakwibaza, nibyo tugiye kuganiraho muri iki kiganiro. Njye muri kumwe ni Ishimwe Narcisse, naho iyi ni Narcisse Official. Bahaye ikaze muri iyi si y'umwijima. Illuminati akaba ari umuryango washinzwe kugira ngo uziyobye isi. Uyu muryango ukaba warashinzwe mu mwaka w'1776. Intego yawo akaba ari ukuyobya icyitwa ikiremwa muntu cyose, kandi koko intego zawo ziri kugenda zigerwaho, kuko ubu abantu benshi bamaze kuyoboka umuryango w'umwijima. Illuminati ubu ikaba imaze kuyobokwa n'abasitari bagiye batandukanye, yaba abaririmbyi, abakinnyi b'umupira ndetse n'abakinnyi ba za filimi. Abenshi bari muri uyu muryango, ndetse ni nawo ugenda ubibafashamo mu buryo babamo abasitari. Abinjira muri uyu muryango akaba ari aba bagiye gushaka ubusitari, amafaranga menshi ndetse n'imodoka zihenze, cyangwa se ubuzima buhambaye. Gusa ariko nubwo bimeze gutyo bagenda ari byo bashaka, hari abagerayo mu by'ukuri bakicuza. Gusa ariko ntabwo biba bigishobotse, ntabwo biba bigikunda ko bavamo. Uyu muryango wa Sekibi umuntu urimo, iyo ashaka kuwuvamo hari ibintu byinshi bimubaho, ndetse akaba yanapfa. N'iyo adapfuye agira ibindi bibazo, nko kuba yakena mu buryo butunguranye. Kugira ngo ibyo bintu mubizi ku basitari benshi, ugasanga umusitari uyu mwaka yacaga impaka, ugasanga umusitari yaririmbaga cyangwa se agakora ibindi bintu akabikora neza, ariko ugasanga amaze nk'indi myaka 10 nta kintu, nta yindi hiti, ndetse ugasanga yaranakennye. Wakwibaza uti se bigenda bite? Byatewe n'iki? Ese ni iyihe mpamvu yatumye ibi bimubaho? Ko twari tumuzi nk'umuntu ukize, ko twari tumuzi nk'umusitari. Ese mu by'ukuri ibiri kumubaho ni ibiki? Mu by'ukuri uyu muryango ni uw'ibanga. Ubwo rero iyo uri umunyamuryango nyine ubwuze ayo makuru y'ibanga, rero iyo ushaka kuwuvamo, mu by'ukuri niho hahandi uzareba ugasanga umuntu wari ukomeye ngo konti ze za banki zafunzwe, cyangwa se inzu ye yahiye, cyangwa yatejwe cyamunara. Mu by'ukuri ni ibintu biba bidasobanutse. Ikindi kintu gikunda kubaho kuri aba bantu, ugasanga yapfuye urupfu rutunguranye, mbese bakaba bayoberwa n'ikintu cyamwishe. Mu by'ukuri bikaba ari ibintu bitunguranye. Wakibaza uti se uyu muryango ni ibihe bintu bituma umuntu ajyamo ariko nyuma akicuza, cyangwa se agashaka kuvamo nubwo biba bisa nk'ibitagishoboka?
ariko mu by'ukuri biba bishoboka. Ubundi ibintu biba bituma uyu muryango kujyamo warangiza ukicuza, ni ukuvuga ngo wowe ugerayo ukabasaba ibyo ushaka ariko nabo bagutegeka ibyo bashaka. Hari igihe rero bagutegeka ibintu mu by'ukuri wumva utakwihanganira. Iyo ibintu bikugora mu buzima, ukaba ufite amafaranga, ukaba ufite izo modoka, ariko mu by'ukuri bakaba bagutegeka yuko muri ayo mafaranga nta kintu na kimwe ugomba gukoramo, mbese ukagira nk'imodoka ariko utazigendamo, ukagira amazu ariko ukajya urara hanze, ukagira imitungo ariko ukajya urya ubusa. Mu by'ukuri ibyo ni ibintu bigoranye. Nk'ubu nkawe wakubwira ngo aguhe amafaranga ariko ujye ubaho nk'umukene, aguha imodoka ariko ntujye urugendamo, aguha inzu ariko ujye urara hanze. Mu by'ukuri ibyo ni ibintu byakugora cyane, ndetse no kubyiyumvisha byakugora. Ikindi kandi birenze ku mabwiriza baguhaye, ibi kubaho urabyirengera. Mu by'ukuri ni ibintu biba bigoye, ni ibintu biba bigoye gukurikiza. Niyo mpamvu abantu benshi bagiye muri uyu muryango bicuza, bakaba bashaka kuwuvamo. Nubwo biba bigoye ariko iyo ubigerageje ibikubaho nibyo biba bigoye kurushaho. Uyu muryango mu by'ukuri akaba ari umuryango uteye ubwoba, ndetse n'ibiwuberamo akaba ari ibintu biteye ubwoba. Uyu muryango iyo uwugiyemo wowe basaba icyo ushaka ariko nabo bagutegeka icyo bashaka. Mbese iyo ugiye wowe witeguye gukora ibyo bashaka byose hatavuyemo na kimwe. Wowe ushobora kubasaba amafaranga cyangwa se ukabasaba ubutunzi buhenze, ariko nabo bagutegeka ikintu bashaka, bagusaba mbega icyo wafata nk'igitambo. Mbese bashobora kugusaba umuntu ukunda cyane. Icyo gihe wakibaza ute se iyo mutanze ubundi bigenda bite? Iyo utanze umuntu ni ibihe bintu bimubaho? Ibyo ni ibindi bintu tuzakomeza mu biganiro byacu bikurikira. Ubundi uyu muryango akaba ari umuryango uteye ubwoba ku isi, bitewe n'uko ibikorwa byabo byose biba ari ibikorwa by'ibanga. Twifashishije ubuhamya bw'abantu bose bagiyemo bakaba barabashije kuvamo. Mu by'ukuri bavuze ko nta cyiza cyabo, bavuze ko nta kigenda cyabo, bitewe y'uko iyo ugiyemo ibintu bagutegeka biba bigoye cyane, ndetse biba bigoranye cyane kubyubahiriza, kuko aho kugira ngo utunge inzu nini utazararamo, byarutwe ukitungira gatoya ariko ukajya ukararamo. Ubwo bivuze ngo n'abawurimo bose baba bicuza icyatumye bajyamo. Gusa ariko nanone hari ibibazo ugomba kwibaza. Ese uyu muryango w'umwijima hari ibiremwa waba ufite bitagaragara? Ese ibyo twumva nk'ibivejuru byo byaba byarabayeho? Ese byakoranaga na Satani cyangwa se Antikristo? Byinshi ushobora kwibaza, byose tuzabigufashamo kubimenya. Njye ndi Ishimwe Narcisse, iyi ni Narcisse Official. Turagushimiye cyane wowe wakurikiranye iyi video, tugusaba gutanga comment y'uko wayumvishe. Ibihe byiza.